Bakunzi ba Great Pages, mwiriweho. Tugiye kubagezaho igice cya gatandatu cy'inkuru yacu yitwa "Cyategetswe n'Imana ntigahungabanywa n'umuyaga". Maribori amaze kubyara, yagumye mu rugo kwa nyirasenge igihe cy'ibyumweru 2, yirirwa aryamye ngo ararwaye. Aho aryamye yirirwaga arira yibuka ibyamubayeho byose yagizemo uruhare. Umwaka wa gatatu yawize nabi cyane ku buryo atabashije gutsinda ikizamini gisoza icyiciro rusange, kandi yaritwaga umuhanga bizwi mu kigo. Gutsindwa kwe kwabaye amayobera, bose baratangara. Iyo nkuru mbi yageze ku babyeyi be barababara cyane. Bari barabwiwe ko Maribori yarwaye cyane bikomeye, ariko ko atigeze yemera na rimwe ko nyirasenge amujyana kwa muganga. Akarushaho guhagarika umutima yibaza iyo ndwara idasanzwe yabafatiye umwana bakayoberwa. Amaze gusibira, Maribori yasubije umutima impembero, yibuka uko yarezwe nk'umwamikazi, yibuka uko yahindutse kubera inshuti mbi Nyampinga yumviye, yibuka uko yabyaye agata umwana mu ishyamba, nuko bikamutera agahinda agaturika akarira. Maribori yigiriye rero inama yo kwirengagiza ibyahise, agatangira ubuzima bushya. Yafashe urupapuro yandikaho ibibi byose yakoze, arandika urupapuro ruruzura, nuko arushyira mu ziko ararutwika. Yafashe urundi yandikaho imigenzo myiza yifuza ko imuranga, arandika myinshi arandika, nuko areba agasashe keza abikamo urwo rupapuro, akajya ahora arusoma uko bwije n'uko bukeye. Muri urwo rupapuro yiyemeje guca ukubiri n'inshuti mbi, asaba nyirasenge kumushakira umwanya mu kigo akajya yiga abamo, atongera na rimwe gucudika n'inshuti mbi. Yiyemeje kwiga ashyizeho umwete, akajya asobanuza aho atumvise, mbese akongera kuba Maribori wa kera. Yanditse byinshi byiza kandi yiyemeza kubikurikiza. Gusa kuba yarataye umwana mu ishyamba byakomeje kumubuza amahoro. Yarabyanditse arabitwika agira ngo arabyibagirwa nk'ibindi, ariko reka da! Byakomeje kumubuza amahwemo, aho yicaye akumva uruhinja yataye mu ishyamba rurarira, nuko nawe ubwe agaturika akarira, bagenzi be bigana bakumirwa. Maribori arangije umwaka wa gatatu, yatsinze ku manota meza, nuko akomereza mu ishami ry'uburezi. Maribori yasabye kwiga uburezi yibwira ati: "Nindangiza nzasaba akazi ko kwigisha, wenda uwataye umwana wanjye abe yamuzana kwiga nkamubona." Akibwira ati: "Wenda nindangiza kwiga nzasaba akazi mu kigo cy'imfubyi, wabona hari uwataye umwana wanjye akamujyana kumureresha mu kigo cy'imfubyi nkazamubona." Akibwira nanone ati: "Aho hose nimubura umwana wanjye azaba yarapfuye nta kabuza." Maribori yongeye kuba umuhanga pe! Arangije amashuri yisumbuye yakomereje muri kaminuza yigisha iby'uburezi. Amaze kurangiza kwiga yasabye akazi hafi y'aho yataye umwana mu ntara y'Amajyepfo. Yaribwiraga ati: "Wenda azumva inkuru y'umwana watawe mu ishyamba agatoragurwa n'abagiraneza cyangwa se akaribwa n'inyamaswa." Nta makuru na make yamenye, kuko yagiyeyo hashize igihe kirekire ibyo bibaye, inkuru yaribagiranye. Amaze igihe ari umwarimu, yageze ubwo agirirwa icyizere aba umuyobozi mukuru w'ishuri yakoragaho. Umunsi umwe ku ishuri ayobora hadutse uburwayi budasanzwe. Abana bafashwe baribwa umutwe, baruka, bagira n'umuriro mwinshi. Abana benshi barafatwa, batanu muri bo bararemba, bisaba ko bajya kubavuriza ku bitaro bikuru mu mujyi wa Kigali. Mu kujya kwa muganga, abana bagiye mu modoka y'umuyobozi, ababyeyi babo babatumaho igitaraganya nabo babasangayo. Umuyobozi Maribori yagombaga gukurikiranira hafi ngo amenye mu by'ukuri indwara yateye mu kigo cye. We rero ntiyagombaga kugumayo, ahubwo yabasuraga kenshi. Hashize icyumweru kimwe, abana bari batangiye koroherwa. Abaganga bakoze uko bashoboye babitaho bihagije, icyorezo nticyabahitana. Bagiye gusezererwa rero, umuyobozi Maribori yari yaje kubasura. Umubyeyi umwe rero yagiye gusezera muganga wabitayeho, uwo muganga akaba inzobere mu guhangana n'indwara z'ibyorezo. Umubyeyi yasabye Maribori kujyana na we bakajya gushimira muganga witaye ku bana babo bari babaciye mu myanya y'intoki. Bagiye kuva mu biro, umubyeyi yitegereje muganga Gatete n'umuyobozi Maribori, abona rwose barasa nk'intobo. Ababaza niba nta sano bafitanye, barahakana. Maribori yavugaga ko akomoka iburasirazuba, naho Gatete we ati: "Njye nkomoka mu majyepfo." Umubyeyi yabasabye ko bahagararana akabafotora, barabyemera, nuko barasezera basohoka mu biro. Bakigera hanze, Maribori byamwanze mu nda, abwira umubyeyi ko agiye gusubira kureba muganga. Maribori aganira na Gatete yemeje adashidikanya ko Gatete ari umwana we, nuko asuka amarira menshi yibutse inshuro zitabarika yashatse kumwica, yibutse n'uko yamutaye mu ishyamba, areba n'ukuntu yavuyemo umuntu ukomeye, arira cyane araboroga agira ati: "Ni koko ikateretswe n'Imana igahungabanywa n'umuyaga." Ibibazo: Ni iki ababyeyi ba Maribori batakoze ngo bakumire ibyago byamugwiririye bitaraba? Ni uwuhe muntu wakunze kurusha abandi mu nkuru? Ese wamukundiye iki? Sobanura uyu mugani: Agati kateretswe n'Imana ntigahungabanywa n'umuyaga, ugendeye ku byabaye byose mu nkuru. Urumva iyi nkuru ibaye ikomeza? Igice cya karindwi cyaza kivuga ku ki?